bitewe n'uko batsinzwe imikino ibiri. Benshi batekerezaga ko amahirwe ya Senegal na Iraq yamaze kuyoyoka yo kwerekeza muri kimwe cya 32 kuko ikipe ya Haiti, Turkiya na Tunisia na Jordani zose zamaze gusezerwa nyuma yo gutsindwa imikino ibiri ibanza. Ariko iri tsinda ryo ririhariye. Nubwo Senegal na Iraq zatangiye nabi imikino yayo ya mbere, zombi ziracyafite amahirwe yo kugera mu kindi cyiciro gikurikiraho mbere y'umukino wa nyuma w'amatsinda uzaba kuri wa gatatu nimugoroba. Impamvu iroroshye cyane, aya makipe yombi azahura hagati yayo mu mukino wa nyuma w'amatsinda, bityo bitewe n'ibizava mu yindi mikino, uwo mukino ushobora kuzaba umukino kamaramaka ujya gusa nka knockout, aho ikipe izatsinda izahita ikomeza naho indi itsinzwe ihita isezererwa. Kubera impamvu Senegal na Iraq zose ziracyafite amahirwe akomeye yo gukomeza mu kindi cyiciro niba imwe muri zo itsinze umukino, ariko nanone cyane cyane ikabona intsinzi y'ibitego byinshi byayifasha kuzamuka mu mwanya wayo wa mbere y'ibitego nka goal difference, kandi bikongera amahirwe yo kwinjira no mu makipe 8 ya gatatu yabaye best losers. Mu yandi magambo, umukino wa nyuma uzahuza Senegal na Iraq uzafite akamaro kuko ikipe izawutsinda ishobora kuzahita igera muri kimwe cya 32. Kugeza ubu Senegal nihabwa amahirwe menshi yo gutsinda Iraq mu mukino wa nyuma wo mu itsinda I, bityo igakomeza kugira icyizere cyo kugera mu kindi cyiciro cya kamaramaka. Niramuka ibibashije gukomeza, izisanga muri kimwe cya 32 kirangiza. Kugeza ubu ntiharamenyekana ikipe bazahura nayo, ariko se ufite amatsiko yo kumenya uko Senegal na Iraq zishoboye gukina ayo byahura nayo? Hashingiye ku buryo gahunda y'irushanwa iteye, Senegal nirangiza mu makipe atatu azakomeza best losers, izahura n'imwe mu makipe azaba yararangije ayoboye amatsinda: itsinda A, itsinda B, itsinda D, itsinda J, itsinda G n'itsinda K n'itsinda L. Kugeza ubu uko ayo matsinda ahagaze: itsinda A, Mexique niyo iriyoboye, Canada mu itsinda B niyo iriyoboye, United States of America iyoboye itsinda D, itsinda G iriyobowe na Egypt, itsinda K iriyobowe na Colombia, itsinda L iriyobowe n'ikipe y'igihugu y'Ubwongereza England. Bivuze ko Senegal niramuka ikomeje nk'ikipe ya gatatu ishobora kuzahura n'imwe muri izo kipe muri kimwe cya 32. Uyu munsi ho hari undi mukino nawe utoroshye cyane hagati y'ikipe ya Canada iraza kubyakiramo ikipe y'igihugu ya Switzerland, Ubusuwisi. Babarwanira umwanya wa mbere kugira ngo bizabashe kubaha amahirwe yo gutombora best loser, uwabaye wa gatatu muri indi tsinda. Si uwo mukino uhari, ikipe ya Bosnia Herzegovina iraba yakiriye Qatar. Bosnia Herzegovina irifuza amanota 3 kugira ngo nayo ibashe kubona itike yo kugera muri kimwe cya 32 nka best losers. Umwataka w'ikipe y'igihugu ya Canada iri mu rugo abajijwe uburyo biteguye umukino w'Ubusuwisi, nawe mu magambo ye ati: kugera ku mukino w'Ubusuwisi turi ku mwanya wo guhatanira kurangiza turi aba mbere mu itsinda ni ikintu twahoraga twizeye. Ntekereza ko kuva kera twari twiteze kuba aho turi ubu aka kanya, bitewe n'ubwiza bw'abakinnyi dufite n'impano ziri mu itsinda. Twahoraga twiteze kuba muri uyu mwanya turimo. Naho ubundi iyi ni KL Sport ukomeje gukurikira. Kora subscribe, comment na share, ubundi tujye tubana umunsi ku munsi.